Sorry baby, sorry. Don't touch me please. Again, you don't touch me. Na uranyihaka. Baby, warutse kugenda baby urabizi ko ngukunda baby mbabarira. Bumukozeho izo ntoki ntazica. Ntazi kukoza ntawe n'umugore wanjye baby. Tugabo twamafite kuzivana ntahanga. Usanga izo ndaya zawe. Aho genda. Ariko singende. Aho genda. Niba ari gushima. Nose no kuvuga kuro. Urambabaje. Kukosa. We Kado. Bino baramubwire sha. Boss muramumagaye? Naguhamagaye. Ndaguhamagaye. Yego yango ngushimire kuzi guteka cyane. Merci beaucoup. Gore yarasanga bimba kuzi guteka neza ariko uyu munsi nawe niwo. Boss, ubundi jambo gushimira rigomba kujyanwa n'amafaranga. Nta kibazo. Nta kibazo. Mobo biba biri hano kuri mo. Yashiramo nomero zawe sha. Boss. Agatipe ngiye kuvuga ko uyu munsi umwe. Boss, uri umuntu wanje. Wera kibazo we kora vuba. Nakwita Brown? Oje. Aya. Niyo warubonye? Ariko yakugeze. So, warusomye na. Muhungu wanje rero. Yego. Urazi ko mfite mudamu wanjye. Yego. Ariko mfite ikibazo. S'il vous plaît. Ikibazo kiye k'amafaranga yafite boss wanjye. Aga kuba tuba dufite amafaranga. Tuba tugomba kuba dufite n'abandi bagore beza. Boss ntumbwira ko kiriya kizungereza cy'umugore wawe kore ko asajya kugica inyuma. Reka. Boss kwisi utegeze ko ari kumuca inyuma. Sinaryo ndakubwiza ukuri n'Imana wo mwisho ntago yakobari. Ari ukumuca inyuma. None uwo mugore wawe se n'umugore wawe mu magambo gusa nta bindi bikorwa. Ari umugore hano hanze nabonye dukorana ku kazi. Afite nyasha n'ubavuye mu byaha. Afite iki? Nyasha. Serotani zuri ya mugore wanjye. Kugeza habi boss wanjye. Wihangane wenda suko gusuzugura nka boss wanjye. Ako nawe wawe ugeza habi. Guca inyuma uri mugore wawe. Urangiye mabusha. Urumva? Hari gihe mabusha ngiye mureba nka gutya kumureba gutya duhanganya amaso ku maso. Bamwe tegenda boss waratomboye ku izina ry'Imana. Izina ry'Imana ahubwo nawe ushobora kuba waramukunze. Umugabo nawe amasaha nsize mu buriri. Kaze mama kare. Shaka kuba wansize mu buriri amasaha. Nawe nukankora ibyo ngibyo. Nubwo biba bigezaho ngo ushaka sho. Basi please, ntumorera. Subiza ko ngukunda. Basi ndagushaka please. Barira pe. Umusanga muri salo. Oya shosha mbabarira ngwino. Ya masaha ni mabura bizi. Okay. Ndagutegereje basi. So. S'il vous plaît. Ntabwo ngiye nakora ikosa nk'ibyo. Yarashaka kukugisha inama karaga umudamu ushaka kuzana n'inyesebura ngagaruka nkaza nk'inyesebura no kuri uyu. Kugira ute? Kwinyesebura kuri uri wa kabiri no kwiwambira nka mwinyesebura. Ariko umugore wanjye ntago abizi ni we mbibwi nabyumva. Ikibazo cy'amatsiko boss wanjye. Buriya nk'uwo mugore aba yafite nk'ibirwara akabikwanduza cyangwa mabusha akaba yabimenya. Urumva bigiye gusenya urugo koko boss wanjye. Yabibwirwa n'iki keretse ari wowe mvuye. Ngiye ko bizi urumva nakuvamo boss. Ubwo ndumva dutari kumvikana nawe ushatse wahita ugenda. Boss wanjye. Ngiyewe ndakwemera ibyo wambwira byose nabikora. Havuyemo cya kindi kibi nyine cyakinda abantu bose bo kwisibanga. Kuzina ry'Imana. Ngiye nkuri inyuma. Ubwo urashaka ifaranga. Ngiye ndashaka. Nyine urumva ukampaye sinakanga. Hakuna none utakampaye. Wabivuga. Kubwira amabusha byanyorohera rwose. Ko nahita mbicana mwembe. Akantu ko kwicaye kajemo. Ndabona ari kunyandikira. Boss wanjye. Ubwo wowe wabugiye. None se uzamuca inyuma koko? Zamuca imbere. Boss wanjye.
sawa sha sawa turi kumwe cyana nibyo bintu sawa mugira umunsi mwiza basa tambuka nyine uyangana no mabasi impamvu yarateretse hano nayo ndi gukoropa ndaje ni hapo naruka nta kibazo mwana sawa kaza ahubwo mamagare wa mukobwa wundi nyine tu ako suzamvemo mwana uwo muri boss wanjye kugihamagara zaza nkinyinyira ewa kabisa Allo Vitesse Meze neza se ko mushaka se mu rugo ugiye kuza se fata akamoto aho ngaho ndakwishyura nta kibazo warungumbuye se okay nta kibazo nanjye ndi mu rugo sawa kigiye kuza shanda kigwamo ewa watinze be wampamagaye ko numvaga nanjye watinze gera hirya gatera yumvira ubushyuhe bw'umudamu bwina sho rega nawe usigaye ushinya mu gakabutse guca inyuma wabyutse kare se nabyutse uko bizi ko kare tuba tugeze muri cya gihe ubizi nabyutse kare ngiye gukora raporo y'akazi nawe uba wabyutse kare kandi ubizi ko tuba tugeze muri cya gihe ariko warumumbuye byataye shaka kitware gutyo urabizi mpora ndikumbura basi ndagukunda pe subizi nukuri nanjye ndagukunda yego nawe nabyutse kare nagiye gukora raporo y'akazi ahubwo reka guhita story ejo bundi susi cyane najyaga mu mujyi narebye abagabo bose ndeba abasore bose ndavuga ati cyazi imana yarampaye ndagukunda pe nanjye ariko nawe ukuri kw'Imana nanjye mu kazi abantu dukorana baramwati waratomboye umugore mwiza useka neza ureba neza ingurutse cyane ndagukunda pe nanjye ndagukunda cyane narashatse kabisa ninjye washatse yego ukuri kw'Imana sinuzanca inyuma nanjye sinzabikora nanjye noneho iyo nkurebye mba ndi proud yawe pe no mu ijuru n'itaba rifite nakujyana itumye ngukundira nzajya gushimira ababyeyi bawe ni ukuri bakureze neza nanjye nzabashimira sho ni ukuri hari igihe mba numva kukureba ngakomeza ngakureba nkanga no kujya mu kazi noneho njyewe iyo wagiye sigara nigunze meze nabi ariko nahagera ugasusuruka yego sha apo curi nawe rero isoni mana we narahawe pe ariko uranakuntu nazajya gushima mu rusengero imana yampaye umugabo mwiza kibogare mumboga yego sha thank you welcome nagukunda cyane ako ntuzongere kunsiga mu buriri kuri iyi sibyo oya tutagiye gushakisha se urabona twabahuteshije basi tuzibere mu ijoro ryacu tukabona iyo kabakangana gutya kadomo none mu ijoro turimo ariko paradise nabwo twishimiye se hari akantu kansekeje ikibazo cyawe nabugira story day story zanjye ntabwo zijya zishira nkureba byonyine ndabati cyazi kubera ndagukunda cyakoze ndi proud ya cyangwa byanyabye shamari ndagukunda byaka merci nasoni wabaye iki se bisoma amakunguzi murebe iki uyu ninde ako se wamugabo kweki wamamagaye hano uzi ko ufite ihabara ry'undi mugabo kenya kukabwira umuronge ni zibaho ngaho nose ikenege pope iyi ni kadahumeka mbone mu buriri bwawe ni madamu wanjye nose wamamagaye kugira ute hano yewe se nageze ngwambaga kiyo mwasinze mu ahubwo wowe wasa yewe wanajya ngwambaga fana yageze ni iki kisamburanye wamburanye wase ufite iki kiruta umugore wanjye ufite umva amagabo njyana nakuniga utazankora ku mugabo utazabona nakubashye ukagira sheri nawe
tugaruka gashirira umutima uyu mugabo uramuzi ziba hano ntabwo ari wowe ziba nawe none ungakubita kavuno ndagukubita ko kameze tuze irabeshya baby ndabeshya ndavugisha ukuri ko mbeshya mbese we utongera kumenyera agashama we wandaya nawe mbabarira baby kwandari baby kwandari mu rugo rwanjye twasezeranye ngo mwarasezeranye gasezeranye nyabingi wagashinze kakagabo kireba kiba nawe ndi kukuvugira ntabwo kavugize ndi urumogeho akana ubundi akana kagore sohokanga umva reka nkubwire niyo nasohoka nasohoka ndagukubita ako kantu kawe uri kubunza genda kagera ufashe wandaya aya macuho reka makera uciye inyuma ababyeyi wakoranye iki wamabyeyi wakoranye iki ariko se koko mana yanjye umugabo nkunda ni ijuru rito ni iki kumba inyuma afite n'indaya baby sorry don't touch me please again you don't touch me nawe uranyihakana baby waretse kugenda baby urabizi ko ngukunda baby mbabarira amusore izo ntoki ntazica kuko zazi nawe uri umugore wanjye baby tugabo tw'amafuti gusa vana ntahangaha usanga izo ndaya zawe aho genda ariko singende aho genda niba ari byo ushima nose no kuvuga ku rugo urambabaje ko gasa gusa nagukunze ngukundana n'ibyanjye byose numva uri umugabo mwiza baby wamvuye ko usabye imbabazi ijuru turibanemo paradizo kumbi nuko uteye niba udashaka kumva ndavuye iwacu ntibye niba udashaka kumva navuye iwacu ntibye reka nsubireyo sohoka umugabo ari gusa bamwe ibintu bimbayeho we burya kujya mu ndaya ni bibi bitumye nisenyera urugo rwanjye umuntu akurikiranye n'indaya nayo mfite umugore mwiza none aragiye kubera uburaya bwanjye ariko reka njye kumuzana njye kumusaba imbabazi ntabwo bizongera